nongeye kubasuhuza abakunzi b'ikiganiro ese wari ubizi, igihe ukibagezaho kandi ukibategurira ni Peter. Ese wari uzi ko uko amabara y'imbuto n'imboga burya atandukanye ari nako bigira intungamubiri zitandukanye? Mu kiganiro cya ese wari ubizi nanone tugiye kureba amwe mu mabara y'imbuto ndetse n'imboga n'icyo atumarira, bityo ukajya ugerageza gufata buri kimwe bitewe n'ubushobozi bwawe. Burya imbuto n'imboga ni ingenzi cyane mu byo turya byacu bya buri munsi ku buzima, kuko zikize ku bitunga umubiri bikawurinda indwara zitandukanye. Burya uko zigaragara mu mabara atandukanye ni nako intungamubiri zirimo zigiye zihariye. Ubushakashatsi bwerekana ko kurya imbuto z'umutuku gusa bitaguha intungamubiri zose umubiri ukeneye, kuko buri bara ry'imbuto n'imboga rigenda rifite umwihariko waryo n'akamaro kihariye ku buzima bwacu. Reka noneho turebe ku mbuto n'imboga zifite ibara ritukura. Imbuto n'imboga z'umutuku zikize ku ntungamubiri ya lycopene, bityo zikaba zikomeye mu gusukura no gukura uburozi mu mubiri, bikaba birwanya kanseri zitandukanye, zinafite ubushobozi bwo kurinda ububyimbirwe bw'umubiri. Zinafasha kandi mu kugabanya gukura k'uturemangingo twa kanseri, mu kurinda gukomera cyane kw'imijyana y'amaraso, bityo bikarinda indwara zitandukanye z'umutima. Zimwe muri izo mboga ni inyanya, watermelon na pome zitukura na puwavuro zitukura. Reka noneho tuvuge ku zifite ibara ry'umweru n'icyatsi cyerurutse. Imbuto n'imboga zo muri ubu bwoko zikungahaye ku kinyabutabire kizwi nka sulfide. Byagaragaye ko bifasha mu kugabanya ibyago byo kurwara indwara zimwe na zimwe zikomeye nka kanseri, bikaba bifasha kandi no gukomeza amagufa no gutuma amera neza. Zimwe mu ngero ni ibitunguru, tungurusumu, seleri, puwaro n'ibihumyo. Hano tuvuge ko zifite ibara ry'icyatsi. Ubu bwoko bukize ku kinyabutabire cyitwa glycosinate. Icyo kikaba gifasha umubiri mu kurinda uburozi butera kanseri. Zimwe muri izo mbuto ni shufureri, amashu n'izindi. Noneho reka turebe ko zifite ibara ry'icyatsi cyegereye umuhondo. Imbuto n'imboga zifite iri bara zikize cyane kuri lutein n'ibindi binyabutabire. Ibyo bikaba bigirira akamaro umubiri mu gukura uburozi mu mubiri, kandi nanone bigira akamaro gakomeye mu gutuma amaso akora neza no gutuma tubona neza. Zimwe mu ngero z'izo mbuto ni ibigori, amashaza, pome, ibishyimbo by'icyatsi, puwavuro z'icyatsi n'umuhondo, kokombure na avoka. Reka noneho tuvuge ko zifite ibara ry'umutuku wegera move. Zikaba zikize cyane kuri antocianis, akaba ari ituma imbuto n'imboga ziba muri iki cyiciro zigira iri bara. Zizwiho kurinda uturemangingo gusaza, gufasha umutima gukora neza, kandi ukarinda ko amaraso yipfundika, ndetse ikanafasha umubiri mu kurinda no gusohora uburozi. Zimwe muri izo mbuto ni betarave n'ubwoko bw'inkeri na ya mizabibu ivamo divayi. Reka noneho tuvuge ku mbuto n'imboga zifite ibara rya oranje. Izi zikize cyane kuri carotenoid nka alpha carotene n'izindi. Ibyo bikaba bifasha gukura uburozi butandukanye mu mubiri, kuko zikize kuri vitamine A, bityo bikarinda indwara z'ubuhumyi cyane cyane igihe ugana mu zabukuru, ndetse yongerera umubiri ubudahangarwa. Izo mbuto n'izo mboga ingero zazo ni karoti, imyembe, ibihaza n'imyungu, ibijumba, ndetse n'utubuto duto duto twitwa apricots. None reka tuvuge ku ibara rya oranje yegera umuhondo. Izi mbuto ni imboga zikize ku binyabutabire bitandukanye, zikaba zifasha mu guhagarika n'ikura cyane ry'uturemangingo twa kanseri, ndetse zikagabanya ububyimbirwe mu mubiri. Zimwe muri izo ngero ni amacunga, umutobe w'amacunga, urusenda, n'indimu, ipapayi n'inanasi. Ubu rero niba ushaka kugira ubuzima bwiza,
turagushishikariza kutazajya urya imbuto n'imboga zifite ibara rimwe, ahubwo ukajya ufata amabara atandukanye, kuko uko bitandukanye ku mabara ari nako bigira imimaro itandukanye ku mubiri wacu. Ubwo rero tukwifuriza ubuzima bwiza, ukomeza gukoresha imbuto n'imboga bifite amabara atandukanye. Reka dusubire ubutaha mu kiganiro Ese wari ubizi? Mwari kumwe na Peter. Bye bye.